Nifuje kuza kugurira umudamu wanjye my wife impano yo kugira ngo ejo azakomeze ibyishimo tubifatanye kuri uyu munsi kandi umunsi nk'uyu nuzajya ugerageye yibuka ko hari icyo namuhaye iyo umugore wawe umweretse ko hari icyo wamuzaniye nk'umuntu mubana ahita muri we azirikana yuko igihe cyose umuhoza ku mutima. Icyo nabyira bagenzi banjye b'abagabo bafite abagore ni uko bashobora gutekereza neza uko umuntu ajya gutereta umukobwa amagambo aba afite n'uburyo bamukunze noneho special bikaba ari ibintu bigomba guhoraho ku bantu bakundana urukundo ntabwo ruza rimwe cyangwa kabiri rugomba guhoraho forever. So ku munsi w'ejo rero bakabereka ko bifatanyije nabo kugira ngo umuntu agende souvenir ayigurire umukobwa atereta ku ruhande ahubwo akayigurira gufasha we. Ubu ngubu nkaba ndi muri gahunda yo kugeza impano cyangwa gufasha abantu kubasha kugerana n'abakunzi babo kuri uyu munsi twitegura St Valentin izabejo. Murabona ko turi hano nyine dutegereje abakiriya kandi bariho baraza. Uyu mwaka hari udushya dufite urabona ko dufite ibyo tutajyaga tubona mu busanzwe ariko ibyinshi ni ibisanzwe ni indabo nk'ibi ngibi mfashe hari n'ibindi ngira ngo biri inyuma hari amaparfe hari n'ibindi dushobora gukora by'amadesign ku muntu ubishaka hari amakadiri hari ibintu byinshi hanyuma uriri artificiel ni uru nguru urabona ko dufite amoko menshi n'urunguru n'izi ngizi ziri artificiel n'izi ngizi hari amoko agera kuri atanu y'indabo zitandukanye n'izi natureli hariya murabo zibona ko zihari mu by'ukuri uyu munsi wa none natekereje kuza hano gushaka impano y'umukunzi wanjye namuteguriye kandi ndabona ari ngombwa ko byari bikwiriye iki ni igikorwa ngira ngo kiba rimwe mu mwaka iyo umwaka ushize undi ugataha uba wumva wagira ikintu mutegurira kuko aba ari ngombwa ubu rero iyi niyo mpano numvise namugeneye uyu munsi wa none aba numva ko ari ngombwa nayimushyira nkayimugenera uyu munsi ngira ngo n'ejo akaba aribwo nzamugenera iyi mpano ariko ikintu uriho umuntu urarugiteguye
kugira ngo kimuhereze nk'impano. Ku mutima wanjye numva umuntu wese yayitegura. Yayitegura akayimuha koko ni igikorwa cy'urukundo kandi nange bishobotsa ko ari ngombwa yayimu. Ntago we bivuga ngo nokuyitanga gusa bibaye ngombwa nawe yayiguha. Kubera ko iminsi yabyo iba yenda kurangira n'akamagana abiri karaboneka urugero nk'akarabo iry'itanu turagatanga magana abiri.